ku itariki ya kabiri Gicurasi mu mwaka w'1994 leta y'ibicanyi kandi yisi y'abatabazi yateguye ikanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi gishatse kwica abatutsi bari bahungiye muri hoteli de Mille Collines Kigali kuko ubwo jenoside yarigeze hagati impunzi ziganjemo abatutsi benshi zari zahungiye muri hoteli de Mille Collines aho Paul Rusesa abagenewe yabacaga amafaranga yose bafite kugira ngo yemere ko bahaba Insinzi TV kuri Paruwasi Sainte Famille kandi Wenceslas Munyishyaka yasambanyije kugahata umwana w'umukobwa waje no kubitangamo ubuhamya mu gihe cya jenoside Wenceslas Munyishyaka yasambanyaga ku ngufu abakobwa yitega karinze mu cyumba cye Il n'y a pas de milicien qui vit là ou qui vient traumatiser les gens. Ceux qui entrent avec une arme, avec agressivité, on peut même la battre. Maintenant, c'est un ordre, c'est clair. Un ordre de qui ? De l'état-major de l'armée rwandaise. Vous, vous êtes armé ? Moi ? Oui. En tant que prêtre ? Est-ce que vous êtes armé, vous ? Bah, écoutez, moi j'ai une arme, oui. On ne sait jamais. Arikosha, uzahoruvumbi ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuruta reka mbabwire. Nti mufite internet, ni musure Insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi. Nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeza abagereho. Insinzi TV. Isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Nyuma yo gutsemba abatutsi mu minsi 23 yose y'ukwezi kwa kane ubwo no kuva mu ijoro rya 3/6 rishyitereke ya 7 mu kwezi kwa kane kugeza ku 30 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 muri minsi yose 23 abatutsi barishwe mu Rwanda hose nk'uko nabibabwiye mu ruhererekane rw'ibiganiro bigaruka byihariye kwishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994 kandi n'ubu ibiganiro birakomeje kuko no kwezi kwa gatanu nakabahutu babahiza ngo ni bumwe n'Hutu Power barangajwe imbere na leta y'abicanyi yise guverinoma y'abatabazi nako bagutangiye batsemba abatutsi ku muvudu kuri hejuru mu mugambi karahutaka wo kumaraho burundu umututsi mu Rwanda kurya atazigira yongera kwibukwa intego kwari kubatsemba bose kugira ngo utazasigara nuko bari inkuru rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku byaranze ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi ku matariki ya 2 n'ya 2 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 iki ni gice cya 16 kuri iyi ngingo Mu gutegura iki kiganiro nifashishije igitabo cyashyizwe hanze n'icyahoze ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG cyitwa Rwanda 1991 1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kikaba cyaragiye hanze mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021 iyi ni Insinzi TV Insinzi TV Ku itariki ya 2 Gicurasi mu mwaka w'1994 hakomeje umugambi wo gutsemba abatutsi bose mu ntego ihamba yo kudasiga no kuba ari inkuru rero mu murongo wo gushyira mu bikorwa ibyo ngibyo ku munsi wa 2 w'ukwezi kwa gatanu habaye umwe mu bwicanyi bwakorewe abatutsi mu zahoze za prefegitura za Butare na Gisenyi uwo munsi abatutsi batagira ingano biciwe ku musozi wa Karama muri Nyanza uwo musozi wari uherereye mu cyahoze ari prefegitura ya Butare komini Ntyazo segiteri ya Karama ukaba warakoraga ku maserire ya Kankima na Karuyumbu ubundi mu karere ka Nyanza mu murenge wa Ntyazo mu kagari ka Cyota Makara ku itariki 18 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 mu gihe abatutsi bari bagiye ku marondo basanze bari batuye muri serire ya Kankima muri segiteri ya Karama bagiye muri segiteri ya Gatonde naho muri serire ya Karuyumbu bagiye muri segiteri ya Gisasa na Ruyenzi ngo byari bimeze nko kubagambanira no kujya gutegura ibitero byo gutera Karama kuko ari tuwe n'abatutsi benshi cyane n'impunzi nyinshi z'abatutsi bari baturutse mu mice bitandukanye urimo n'abari baje mu miryango yabo Abatutsi bari bagiye ku marondo basuye mu ngo zabo basanze imiryango yabo yahungiye ku musozi wa Karama kubera ubwoba bituma nabo basangayo muri iryo joro mbere y'uko bahunga hari hatangiye gukorwa inama nyinshi zo gutegura ubwicanyi zabereye kuri komini Ntyazo n'imigini Nyamure bahunze kandi kubera ko mbere y'uko itariki 18 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 hari abatutsi bari batangiye gutwikirwa no kwicirwa muri segiteri zahanaga imbibi na Karama nka segiteri Gatonde na Gisasa kuwa 18 mata mu mwaka w'1994 Hari benshi bashakaga guhungira mu gihugu cy'u Burundi banyuze ikibirizi bagana ku cyambu cya Mpanda ku mugezi wa Kanyaru ariko bageze ikibirizi basubijwe inyuma ku gahato na Hitimana Efron wari konsero segiteri ya kibirizi afatanyije n'interamwe ndetse benshi babambuye ibyo bari bitwaje abatutsi benshi bakomeje kubahungira ku matariki ya 19 no ku itariki ya 2021 mata muri uwo mwaka w'1994 bari baturutse muri komini Ntyazo muri segiteri 16 zose cyane cyane muri segiteri za Karama
Kimvuzo na Gatonde. Abandi bahahungiye bavuye kandi muri komini Muyira, Rusatira, Ruhashya, Maraba na Nyabisindo muri prefegitura ya Butare na komini Kigomana Ntongwe zo muri prefegitura ya Gitarama n'ahandi. Abagore, abana n'abantu bakuze no kuvuga bakecuru n'abasaza bashyirwaga mu mazu y'abatutsi bari batuye munsi y'umusozi wa Karama. Ariko amazu ari make cyane ugereranyije n'umubare w'abari bayakeneye. Kuwa 20 mu mwaka w'1994 haje igitero gikomeye cyari kigizwe n'abajandarume bari bavuye Nyanza bitwaje imbunda, grenade n'ibindi bikoresho bya gisirikari. Bari bayobowe na Ajida Chef Hategekimana Philippe Arias Biguma wari wungirije umuyobozi wa gendarmerie. Baje mu modoka ya Daihatsu yitwa Rutayisire wari wiciwe Nyanza bigabiza imodoka ye. Bazanye n'interamwe z'Ikarama na Gatonde zari zitwaje intwaro gakondo, ariko abatutsi barabatangiriye ntibagira neza ku musozi wa Karama. Abatutsi bagerageje kwirwanaho bakoresheje amabuye n'imiheto, ndetse uwo munsi abatutsi bishe interamwe y'Ikarama yitwa Karemera Fisto bakomeretse n'abantu ndetse batwitse n'imodoka yabo bakoresheje ikibiriti irashyira kongoka. Igitero cyasubiye inyuma ariko bari bagiye kwisuganya, kuko uwo munsi nyuma ya saa sita igitero cyaragarutse ari benshi cyane bitwaje intwaro za gisirikare n'iza gakondo, ndetse baje kwica abatutsi batatu barimo Bikinga Maurice, Gahamanyi Augustin na Ntakirutimana, ndetse bakomerekeje cyane Rurangirwa Aimable waje gupfa bukeye. Kuva ku itariki ya 21 kugeza ku itariki ya 26 Mata mu mwaka w'1994 ibitero byakomeje kuza, ariko byabaga bigizwe n'interamwe n'abaturage basanzwe bakoresheje intwaro gakondo gusa. Abatutsi nabo bakomeje kwirwanaho bakabasubiza inyuma ntibabashe kugera neza ku musozi wa Karama. Ku itariki ya 24 Mata mu mwaka w'1994 nta bitero byaje, ariko uwo munsi abatutsi bari bahungiye ku musozi wa Karama bakoze igikorwa cy'ubutwari budasanzwe bagiye gutabara abandi batutsi bicirwaga ku musozi wa Rwezamenyo wari mu minota hafi 20 ugenze n'amaguru. Basanze benshi bamaze kwicwa, ariko kandi bafatanyije nabo bahasanze kwirwanaho babasha gusubiza inyuma ibitero, ndetse barokora benshi bahise bajyana Ikarama barimo n'inkomere. Kuva ku itariki ya 25 kugeza ku itariki ya 29 Mata mu mwaka w'1994 ibitero byakomeje kuza, ariko byabaga bigizwe n'interamwe n'abaturage basanzwe bakoreshaga intwaro gakondo gusa nta mbunda. Ibyo byatumaga abatutsi bakomeza gusubiza inyuma ibyo bitero. Ku itariki ya 30 Mata mu mwaka w'1994 haje igitero gikomeye cyane cyahitanye abatutsi 12, ariko nabo birwanyeho cyane bicamo umugenza cyaha. Opeje wa komini Ntyazo witwaga Muganza Joseph akaba yari umuhungu wa Nzaramba Atanaze wigeze kuba burugumesitiri wa komini Ntyazo, akaba ari nawe wari perezida wa MRND muri komine muri icyo gihe. Ibyo bitero byari yowe na Ndahimana Matayo bwa rufite imbunda, akaba ari nawe waje kuba burugumesitiri wa komini Ntyazo asimbuye Nyagasazana Narcisse wishwe muri genocide ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 ngo kubera ko yarengeraga abatutsi ndetse nabo akaba yari umututsi. Uyu Ndahimana Matayo ni wagiye guhuruza abapolisi n'abajandarume kuri komini Ntyazo, bakaba baragiye kugaba ibitero ku batutsi bafatanyije n'uwari umuyobozi wa polisi muri komini witwa Munyaneza Viateri, umupolisi witwa Ngirabatware Godefroid Gatera Adarubere wahoze ari umupolisi akaba ari nawe wari konseye w'abasegiteri bugari. Hari kandi Muganza Joseph wari umugenzacyaha opeje wa komini akaba yarishwe n'abirwanagaho. Hari n'interamwe n'impunzi z'abarundi zari mu nkambi ya Ngoma muri segiteri ya Bugari. Ku itariki ya 1 Gicurasi mu mwaka w'1994 abatutsi bikarama bagoswe n'igitero gikomeye cyari kigamije kubatsemba bose, ndetse bafunze amayira yose yaganaga ku musozi wa Karama mu rwego rwo kubabuza guhunga. Abatutsi birwanyeho umwanya muto kubera ubwinshi bw'amasasu n'imbaraga z'abicanyi. Abicanyi barazamutse babakwira ku musozi batangira kubarasa, kubatera grenade no kubicisha intwaro gakondo, ndetse n'abageragezaga guhunga bicirwagaho babategiye munsi y'umusozi. Babishe mu gihe cy'amasaha arenga nibahagarikwa n'imvura. Nyuma yo kwica batwaye inka zabo n'andi matungo magufi, basahura n'ibindi bikoresho bitandukanye banabacuza imyenda. Mu bicanyi harimo abajandarume benshi bari baturutse kuri superefegitura ya Nyabisindu bayobowe na Hategekimana Philippe Arias Biguma wari Ajida Chef, akaba yari yungirije umuyobozi wa gendarmerie. By'umwihariko kwa 23 Mata mu mwaka w'1994 Ajida Chef Hategekimana Philippe niwe wagiye gufata burugumesitiri wa komini Ntyazo Nyagasaza Narcisse mu gihe yashakaga guhungira i Burundi. Yamujyanye i Nyanza bariho ubwe amwicira. Ajida Chef Hategekimana Philippe yahungiye mu Bufaransa, ariko yarafashwe akaba yaratangiye gukorwaho iperereza muri icyo gihugu. Haje kandi abasirikare bari baturutse mu ishuri ry'abasirikare bato, Ecole des Sous-Officiers cyangwa se ESO y'i Butare. Ibyo bitero byarimo kandi Ndahimana Matayo, akaba ari nawe waje kuba burugumesitiri wa komini Ntyazo asimbuye Nyagasaza Narcisse wari umaze kwicwa muri genocide kubera ko yari umututsi. Ubusanzwe Ndahimana Matayo yari umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Nyamure, bafatanyije n'uwari umuyobozi wa polisi muri komini Ntyazo witwaga Munyaneza Viateri, umupolisi witwa Ngirabatware Godefroid ubufungiye muri gereza ya Nyanza Impanga, Gatera Adarubere wari konseye w'abasegiteri bugari wahoze ari umupolisi, Bizimana Nicodemo wari konseye w'abasegiteri Ntyazo, Ngendahimana wari konseye wa Gisasa,
Nzaramba Atanazo yigeze kuba burugumestri wa komini Ntyazo akaba ari nayo prezida wa Emerinide mu gihe cya genocide. Hari kandi n'interamwe nyinshi cyane n'impunzi z'abarundi zari mu nkambi ya Ngoma muri segiteri ya Bugari. Bamwe mu nteramwe harimo twagira mu nguza shore umwarimu ku ishuri ribanza rya Nyamure, Erikani wari umwarimu ku ishuri ribanza rya Gisasa, na Sinzi nka Sostene wari utuye ku Ruyenzi. Nyuma yaho ku itariki ya kane z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'1994 ibitero byongeye kugaruka guhiga bakeya bari barokotse. Byari bigizwe n'abajandarume, abapolisi n'interahamwe. Basanze abatutsi bakeya bongeye kwiyegeranya, ariko bongeye kwica bakoresheje imbunda n'intwaro gakondo. Bakeya barokotse bahungiye mu ishyamba n'ibihuru byari hafi aho. Muri rusange ku musozi wa Karama hicaye abatutsi barenga 30,000. Imirambo yabo bayisize ku gasozi kubera ko yari myinshi cyane abandi babashyize mu miringoti. Kandi nanone uwo munsi wa tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 abandi batutsi biciwe kuri kiliziya ya Nyundo mu nkengero zayo muri Rubavu. Ubundi kuva mu mwaka w'1990 kugeza mu kwezi kwa mata mu mwaka w'1994 abatutsi bo mu gace ka Nyundo ntibongeye guhumeka, bamwe barafashwe bafungwa mu byitso. Mu mwaka w'1991 abatutsi bari batuye ahahoze ari muri komini Kanama batangiye gutotezwa, nyuma baza guhungira mu iseminari nto ya Nyundo no mu kigo cy'abafurere b'umuryango witwaga Frere des Instructions Chrétiennes. Mu mwaka w'1992 bakomeje kwiyongera. Musenyeri wa diyoseze ya Nyundo Kariwushi Wenceslas yakiriye abagogwe benshi, arabacumbikira, arabakira bamarana imyaka itatu, kuko kugeza mu mwaka w'1994 yari akibana nabo. Hagati ariko hari abari baratwikiwe amazu, abandi barasenyewe inka zabo baraziriye. Bimaze guhosha basoye mu matongo, musenyeri abafasha kongera kubaka. Mu mwaka w'1994 genocide yakorewe abatutsi itangiye ku itariki ya 7 Mata, bamwe bahungiye mu iseminari nto ya Nyundo babishe uwo munsi. Abaharokotse bahise basanga abandi kuri diyoseze ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kane, birirwa barwana n'interamwe bakoresheje amabuye n'ibimene by'amategura. Ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 mu gitondo, perefe w'agateganyo wa perefegitura wa Gisenyeri aje atwara abihaye Imana b'abanyamahanga bari bahari, amaze kubajyana nibwo Colonel Nsengiyumva Anatole yaje abaza abo batutsi ngo ese ko mufite umujinya murashaka kurwana. Padri Fabien aramubwira ati, ese nyakubaha twarwanisha icyo urabona hari intwaro dufite? Ubwo nibwo ibitero byahise biza byinjira mu kiliziya, harimo abasirikare n'abajandarume bafite imbunda za grenade n'intwaro gakondo bica abatutsi bari muri kiliziya n'abihaye Imana b'abatutsi bari bahari, barimo Padri Aloyse Nzaramba, Padri Karekezi Ferdinand, Padri Kalisa Calixte, Padri Nzanana Adrie, Padri Gakwandi Edouard na Padri Kanyabusozo Clément. Kandi hari n'ababikira barimo Mama Yuriana, Mama Giovanni, Mama Viani, Mama Letizia, Mama Candida n'abandi. Abarokotse icyo gitero bagumye kuko batari kubona aho baca ngo bahungira handi, kuko kuva mu mwaka w'1991 baha bari impunzi babaga barinzwe n'abajandarume. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 nibwo nabo bishwe, nyamara bari batangiye kugira icyizere cyo kubaho kuko umuryango utabara imbabare CICR wari usigoza kubaganiriza ushaka n'uburyo bwo kuzabambutsa bakabajyana Igoma. Mbere y'uko ubwicanyi bwo ku itariki ya mbere Gicurasi mu mwaka w'1994 bukorwa, habanje ubukangurambaga bwakozwe n'interahamwe zisaba bari bihishe hirya no hino mu bihuru mu mazu n'ahandi ngo baze basanga abandi ku Nyundo, ku buryo bagiye bahajya buhoro buhoro bari bamaze kuba benshi. Hari n'abari baraje baturutse Kivumu muri Nyamyumba n'ahandi. Ku 27 Mata mu mwaka w'1994 nibwo umuryango utabara imbabare CICR wari wazanye ibyo kurya, abari barasigaye mu bwihisho bose nabo baza kubifata bibwira ko byarangiye. Igihe cyose abari barize bashakaga gusobanurira abazungu mu ndimi z'amahanga iby'akababaro kabo, prefete gabaka ijambo kuko yabaga yazanye na CICR. Ku itariki ya mbere Gicurasi mu mwaka w'1994 nko mu masaha 10 z'umugoroba nibwo igitero cyaje kirimo interamwe zari zivuye muri Nyabihu na za Kibirira zirimo abitwaga Abanyakiganda, zuza imodoka za Dehetse ebyiri zari z'uruganda rw'icyayi rwa Nyabihu. Harimo kandi n'interamwe zaho hafi muri Muhira, Mahoko, Rubumbati n'ahandi. Ubwo bwicanyi bwakozwe mu rwego rwo gutanguranwa kugira ngo CICR ritaza kubatwara batarabica. Umuntu wa mbere warashwe muri uwo mugoroba ni umugabo w'umugogo witwa Gaserushyana bakundaga kwita Conseil, wari umuyobozi w'izo mpunzi. Muri uwo mugoroba hishwe nk'abantu bagera ku gihumbi. Abarokotse ubwo bwicanyi ni abantu bari abasore bashoboye gusimbuka bakirukira mu bihuru mu nkengero za diyoseze. Abandi ni abasizwe mu kiliziya bari mu mirambo nabo bakaza kuvamo nijoro, kuko abicanyi bose n'abajandarume bari bahamaze imyaka bari bamaze kugenda. Muri rusange ubwicanyi bwakorewe abatutsi ku Nyundo bwakozwe n'abasirikare bo muri Gisenyi ndetse n'abajandarume babaga ku Nyundo, interahamwe n'impuzamugambi za CDR. Bishwe hakoreshejwe za grenade zaterwaga mu kiliziya ndetse n'intwaro gakondo. Abigaragaje cyane mu bwicanyi bwakorewe abatutsi ku Nyundo n'aba bakurikira:
prefe w'agateganyo wa perefegitura ya Gisenyi Colonel Nsengiyumva Anatori Majoro biganiro wayoboraga abajandarume muri Gisenyi Lieutenant Bizumuremyi Jean Berekimasi Arias Rutuku Sergeant Lieutenant Dusabe Yezu Eustache Nzabona Impamariyusi wari burugumestri wa komini Kanama Marike wari burugumestri wa komini Rubavu Padiri Nturi Edouard Arias Simba n'abandi batandukanye Umunsi wa tariki ya mbere kandi abatutsi biciwe mu bice bitandukanye bari bahungiyemo kandi bukeye bwa ku itariki ya kabiri Gicurasi muri uwo mwaka w'1994 Genocide yarakomeje mu gihugu cyose mu mugambi karahutaka wo kwica abatutsi bose ntihasigari n'uwo kubara inkuru uwo munsi rero habayeho umwe mu bwicanyi bwakorewe abatutsi mu yahoze ari perefegitura ya Kigali y'umujyi uwo munsi nibwo habayeho kuburizamo ubwicanyi ku mpunzi zahungiye muri hoteli ya Miricoline ku itariki ya kabiri Gicurasi mu mwaka w'1994 Leta y'abicanyi kandi yisi y'abatabazi yateguye ikanashyira mu bikorwa Jenoside yakorewe abatutsi gishatse kwica abatutsi bari bahungiye muri Hotel de Miricoline Kigali kuko bwo Jenoside yarigeze hagati impunzi ziganjemo abatutsi benshi zari zahungiye muri Hotel de Miricoline aho Paul Rusesa bagine yabacaga amafaranga yose bafite kugira ngo yemere ko bahaba rero ku itariki ya kabiri Gicurasi muri uwo mwaka w'1994 Leta yashatse kubica bibuzwa no kwitangazamakuru mpuzamahanga na Dr. Bernard Kouchner bari babimenyekanishije mu Bufaransa byanditswe mu binyamakuru byanamaganywe na societe civile yo mu Bufaransa bituma leta ya Mitterrand igira inama guverinoma y'abatabazi yo kutica abo bantu umunyamakuru Vincent Higo wo mu kinyamakuru L'Express yanditsemo ku itariki ya kabiri kamena mu mwaka w'1994 ko ku itariki ya kabiri Gicurasi mu mwaka w'1994 umuyobozi mukuru muri Presidence ya Repubulika y'u Bufaransa wari ushinzwe Afurika witwa Bruno Delaye ariwe wahawe imisiyo yo kubwira General Auguste Bizimungu ngo wayoboraga ingabo z'abajenosideri ko n'ibice impunzi zo muri Hotel de Miricoline biri butanga isura mbi cyane mu mahanga bityo bikarushya u Bufaransa gukomeza guha ubufasha Leta y'u Rwanda ikindi kinyamakuru cyitwa Biais d'Afrique cyandikwa na ONG Servicio mu Bufaransa cyemeje ayo makuru muri nimero 31 yasohotse muri Gashyantare mu mwaka w'1996 ikindi kinyamakuru cyo mu Bufaransa cyitwa Libération cyo ku 25 Gicurasi mu mwaka w'1994 nacyo cyanditse ayo makuru gisobanura ko Leta y'abicanyi yari yashyize bamaneko benshi muri Hotel de Miricoline ngo bajye batanga amakuru ku bantu bari bayihungiyemo mu bicanyi bagiye bajya kuri Hotel de Miricoline barimo uruhare rwa Padiri Wenceslas Munyeshyaka kandi uyu Padiri Munyeshyaka Wenceslas yagize uruhare mu bwicanyi bwibasiye abatutsi kuri Kiliziya ya Sainte Famille no mu nkengero zayo aho batanga bahamya benshi bemeza ko mu matariki atandukanye hagati ya tariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 n'icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa 7 muri uwo mwaka w'1994 kuri Paroisse Sainte Famille muri Saint Paul no kuri Sera i Kigali Wenceslas Munyeshyaka yitabiriye inama zakorwaga zitegura ubwicanyi no gushimuta abatutsi hamwe n'abandi bicanyi ruharwa nka Colonel Tarcisse Renzaho, Odette Nyirabagenzi, Angeline Mukandutiye, Lieutenant Colonel Rora Munyakazi n'abandi basirikare hamwe n'interahamwe. Nyuma y'izo nama nibwo abatutsi bari bahungiye kuri Paroisse Sainte Famille, kuri Centre National de Pastoral de Saint Paul no kuri Sera ya Kigali, bagiye bicwa urusorongo bakanarimburwa mu buryo bwa rusange. Nk'uko abatanga bahamya barokotse ubwicanyi bwo kuri Sainte Famille no kuri Saint Paul babivuga. Wenceslas Munyeshyaka ubwiciye umukobwa w'umututsikazi muri Paroisse Sainte Famille yishe n'abandi basore b'abatutsi babiri n'umukobwa w'umututsikazi kandi Padiri Wenceslas Munyeshyaka yagaragaye mu bikorwa byo gusambanya kugahata inshuro nyinshi abakobwa b'abatutsikazi abakorewe ihohoterwa bemeza ko Wenceslas Munyeshyaka kuri Paroisse ya Sainte Famille yashishikarije interahamwe gufata ku ngufu umukobwa w'umututsikazi kuri Paroisse Sainte Famille kandi Wenceslas Munyeshyaka yasambanyije kugahata umwana w'umukobwa waje no kubitangamo ubuhamya mu gihe cya Jenoside Wenceslas Munyeshyaka yasambanyaga ku ngufu abakobwa yitega karinze mu cyumba cye kandi kuri Centre National de Pastoral Saint Paul Kigali Wenceslas Munyeshyaka yafashije intera hamwe zirimo uwitwa Bagabo Leonari gushimuta abasore barindwi b'abatutsi barimo Emmanuel Rukundo wari umunyamakuru Batsinduka Aristarike na Bazimpa kutaramenyekanye irindi zina rya wari umunyeshuri bajyanwa ku biro bya Segiteri Rugenge bari yicwa nyuma yaho Jenoside yakorewe abatutsi yahagarikiwe n'ingabo za RP Inkotanyi Padiri Wenceslas Munyeshyaka yahunze igihugu kimwe n'abandi ba jenosideri. Tariki ya kabiri z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1994 Wenceslas Munyeshyaka afatanyije n'abandi ba padiri 28 b'abanyarwanda babaga i Goma boherereje Papa Yohani Paul wa kabiri inyandiko ihakana jenoside yakorewe abatutsi. Muri iyo nyandiko baha ibisobanuro jenoside yakorewe abatutsi bakayigereka kuri FPR noneho bagahindura bera bicanyi. Iyo nyandiko yatangaje bikomeye umuryango mpuzamahanga. Padiri Wenceslas Munyeshyaka mu jenosideri bizwi kandi akaba yarakoze ibikorwa byinshi bihakana bikanayipfobya n'uyu munsi ntaragezwe imbere y'ubutabera kuko benshi inzego z'ubutabera zagiye zigenda biguru intege mu kubaburanisha kuryo benshi cyane bakurikiranye iby'imanza z'abajenosideri
batewe urujijo n'ibyemezo by'ubucamanza bw'Ubufaransa ku byaha bya Padiri Wenceslas Munyeshyaka kuko hari ibimenyetso byinshi byerekana ko kuva mu myaka 27 ishize Ubufaransa butigeze bwerekana ubushake bwo kugeza Wenceslas Munyeshyaka imbere y'ubutabera ngo hanirwe ibyaha bikomeye yakoze muri genocide yakorewe abatutsi tariki ya 25 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1995 nibwo umucamanza Privé yatangije ikusanya makuru kuri Munyeshyaka Wenceslas kubera gukurikiranwaho ibyaha bya genocide ibyaha byibasiye inyokomuntu no kuba mu mutwe uzwi cyangwa kugira ubwumvikane butaziguye bugamije itegurwa ry'ibyo byaha ahereye ku bubasha mpuzamahanga nk'uko buteganywa n'amasezerano ya New York yo mu mwaka w'1984 kumira iyicarubozo kuwa 8 Kamena mu mwaka w'2004 nyuma y'ibimenyetso byinshi bigaragaza kwanga gucira urubanza Wenceslas Munyeshyaka urukiko rw'i Burayi rwita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu bwashinje Ubufaransa kubugama mu butabera cyane cyane kutubahiriza igihe cyo gucura urubanza tariki ya 21 z'ukwezi kwa 6 umwaka w'2007 urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriho Rwanda ICTR rwasohoye impapuro zo guta muri yombi Wenceslas Munyeshyaka ikirego kuri Munyeshyaka cyari cyaratanzwe kuva mu mwaka w'2005 rusabwe n'Ubufaransa gusa ku mpamvu zidasobanutse tariki ya 20 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'2007 urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriho Rwanda rwivanye ikurikiranwa rya Munyeshyaka kugira ngo rikorwe n'ubutabera bw'Ubufaransa amatsinda menshi yaje gukusanya amakuru mu Rwanda humvwa batanga buhamya hafi 70 hanegeranywe ibimenyetso byerekana ibyaha Munyeshyaka arigwa rero kuri benshi ntibyumvikana ukuntu ubucamanza bw'Ipari bwasanze ibyo bimenyetso nta shingiro bifite kandi urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriho Rwanda rwa rwarasanze ari ibyaha bikomeye byatuma Wenceslas Munyeshyaka ashyikirizwa ubutabera ubuhamya bumushinja harimo n'ubutangwa n'abakoze icyaha cya genocide bwemeza ko Munyeshyaka yakoze kandi akanafasha gukora ibyaha by'ubwicanyi no gusambanya abakobwa ku gahato muri Saint Famille no kuri Saint Paul ibi byaha byemejwe n'ubutabera bw'u Rwanda bwahamije icyaha Wenceslas Munyeshyaka akatirwa igifungo cya burundu adahari kuko yatorotse ubutabera bw'u Rwanda rero mu buryo bw'ujicara ubuzo rihambaye n'umuboro ntagiriranywa batutsi batagira ingano bo mu duce dutandukanye mu Rwanda nk'uko natugarutse muri iki kiganiro barishwe kandi bicwa nabi ndetse bafana agahinda gahambaye ko gupfa nta kirengera bafite kuko leta yakabarinze niyo yabamaze abaturanyi bakamye nibo babishe abatutsi bapfanye intimba ihambaye abo bose rero uko bari mu ngeri zose bazahora bibukwa nk'inzira karingana bishwe bazira uko bavutse gusa abangaba bateshejwe gaciro mu buryo bushoboka bwose barashinyagurirwa bihambaye ariko uyu munsi tubagarutsemo kubasubiza agaciro bambuwe nk'abantu kandi amateka atazigera yibagirwa kuko na genocide bakorewe izaguma mu mateka ese nk'ikintu kibi cyabayeho mu mateka y'ikiremwa muntu kandi rwose abatutsi bishwe ntabwo u Rwanda ruzabibagirwa ariko nanone n'ababishe n'amateka zagumana ubugwari bwabo bwo kwica inzira karingane zitabarwanya z'abanyantege nke niyo mpamvu amazina yabo nayo azakomeza agarukwa nk'uko twabikoze muri iki kiganiro nk'abahemukiye u Rwanda nuko nsoje iki kiganiro rero nshimira mwese twabanyazigana aho utaha mu bindi biganiro byacu byinshi mwakurikiye muri iki kiganiro twabivanye mu gitabo cyiswe Rwanda 1991 1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda cyashyizwe hanze n'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG mu kwezi kwa 3 mu mwaka w'2021 iyi ni Intsinzi TV Turibuka abanyeshuri bose bahigaga
twibuke kandi abagwe hahoze ari komine Ntongwe twibuke Kagurusu na Ruhumuriza umuryango wa Karamagene wa Karori umuryango wa Habakurama n'uwa Murara n'umuryango wa Mwarimu Kanyankore bari batuye ku Rutabu reka nambuke mu baturanyi babo bo ku ruho rwa Bugesera nibuke Pasiteri Nsengiyumva Eraso n'umufasha we Mukarwigema Mariya umuryango wa Rwanamizo n'uwa Kamanzi nibagiwe n'umuryango wa Mwarimu Murangira Arias aba bose n'imiryango yabo tuzabibuka ibihe byose Vubiro ry'umwami mu gitwa cyagiye kuvu ritarameneke mbura yagwiraga igihe icyoko cyayo kikaboneka ku mayaga ndoga yose ikeza imyaka igahunikwa ubwatsi bukamera imunyinya na mututu muyebe na mpanda nyamiyaga na nyamure ikibireze na makara bakanyo urinja na nyakibungo abana bagaseka Dukomeze twibuke imfura zahoze ari komine Rwira umuryango wa Karini Jabo Fideli na Mukandahiro Cecile bari batuye ku Muyira umuryango wa Rwanyabugigira Michele umuryango wa Bitindi Teme n'uwa Ruveri nibagiye umuryango wa Mwarimu Gashumba reka nkomeze ngeri murinja na Nyakibungo nibuke umuryango wa Gatarabagirwa n'uwa Tarisisi umuryango wa Mbonyi Mushi Faranswa n'uwa Ndatsikira umuryango wa Kanobayire n'uwa Ntigurirwa umuryango wa Simpunga Mwene Mushi ndetse n'uwa Rwabuyonza Nyakana Inyamiyaga na Nyamure hiciwe benshi aba bose n'imiryango yabo tuzahora tubibuka igihe cyose cyo kubaho kwacu Amarira menshi arajyashoka ku matama iyo bibutsa babo kubishwa urubozo bibuka babo baguye ku kero kiyonza kabuga mu kinga na Nyaruhengeri mu masangano ya Kanyaru na Nyabarongo haroshwa bacu ntituzabibagirwa Abobishi kumugina wa jenda na Kabugondo ntibahatangwa Arishwa Mwitende na Karori Kasangwa na Teoneste Kumusozi wa jenda barogogoza Arishwa Twagira Umuremyi na Nyakagabo Ruzagiriza na Kayitane Bikerinka na Ndereya Imfura zose zari zituye kumugina Abanyu basigaye turacyabibuka Nyakabungu bavuga kwisumba burima na
igikoma cyanduro ya nyirimigabo ahabukiye umwami yuhi gahindiro hahande nyera tunga yavugiye babatoya ntibagape bakarenga bagashira mu mayaga hari hatatwe n'abeza barahatsemba gisari na kibanda bahagira amatongo turibuka umuryango wa munyantarama na mukomeza umuryango utuma abahutu na mugarura umuryango wa ritararenga na mutabazi umuryango wa mugoboka n'uwa kajuga muzehe nzaramba wari uhatuye wabaye intwari agafasha urubyiruko rwinshi kujya mu nkotanyi nubwo baje bagasanga baratabarutse ubutwari bwawe tuzabuzirikana ibihe byose reka nambuke ngerimbuye nibuke mukecuru mukamusonera siperansiya wowe nabo mwari muturanye barimo Karine Jabo Nikodemu Gerard na Yohana ntituzabibagirwa turibuka kandi mugoboka na Dani Nyiramakamba na Maribore Bimeri na Fifi Bebeyi na Ruhara Kibwa na Majigija aba bana ba Nyakabungo bari abaziranenge bicwa ntacyo bazi tuzahora tubibuka igihe cyose